Amina. Yari Imana ikoze Imana iguhe bikomeye. umugisha, mukozi w'Imana. Haleluya, ndawakiriye Imana mu iguhe izina umugisha. rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hari abantu bari bafite uburwayi buturuka ku myuka mibi, ku bintu babohereza amahembe, ariko Imana yo mu ijuru irambwiye ngo irabakijije, kandi Imana iremye amashimwe. Ni ukuri Imana ikoze ibikomeye by'abaganga batakora, Yesu ajya abikora. Amen. Nimuhumure, nimuhumure, Imana izaturengera. Erega Imana iturinda aho tureba n'aho tutareba. Imana ijya iturwanira intambara zigaragara n'izitagaragara. Imana yacu irihagije, ihora ari Imana mu buzima bwacu, aho tugenda, mu byo dukora, ihora ari Imana. Ntimugatinye, ntimukagire ubwoba, ntimugakuke imitima. Dufite Imana itabara, dufite Imana ijya ivuguruza imigambi y'abarozi, dufite Imana ijya ivuguruza akarande, dufite Imana ijya itwika inyatsi, dufite Imana ijya yica imigambi y'incakura. Ntimugatinye, ntimukagire ubwoba, hari Imana yanesheje, yatsinze. Ngo yaranesheje, yaratsinze, niwe uturwanira intambara. Uwo mwami w'abami yaranesheje, yaratsinze, niwe uturwanira intambara. Ngo Abantu aramwegera, batapinge kugira ngo network zitatumanura. Abantu baramwegera, batapinge. Mukoma hasi, amumena impanga, arayijajanga, arazamuka ajya mu gitu horabera, arazamuka he. Yaranesheje, yaratsinze, niwe uturwanira intambara. Uwo mwami w'abami, yewe, yaranesheje, yaratsinze, niwe uturwanira intambara. Iyo Mana ni nziza we, yaranesheje, yaratsinze, niyo iturwanira intambara. Haleluya, Mana nishimwe. Satani ntawe Amen. twaragufiteho, nta jambo agufiteho. Wirira, witerwa ubwoba Amen. n'ibyo ucamo, ibyo ubona ni iby'igihe gitoya. Dufite Imana iturinda, kandi dufite Imana iturwanirira, dufite Imana itureberera. Imana yacu ni ishimwe, kandi ni umugabo urinda ijambo yavuze kugeza arisohoje. Imana ibaha umugisha mwinshi cyane, kandi reka mbabwire, ni ukuri mwe kwiheba. Reka kurira, ahubwo humura, kuko ibyo ubona ni iby'igihe gito. Hari Imana ije gutabara.